Yes, reka mfatuna umwanya nongere nshimye mwese mwamukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda Updates imbere no gukomeza kwifuriza inangiro nziza z'icyumweru ndetse no gukomeza kugubwa neza kuri ubu dukurikiye waburi hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse namwe mwese mwamukomeje kugenda mudukurikira muri hirya no hino nk'uko mudahwema kubitwereka mugenda mukora ibikorwa bitandukanye kuri channel yacu muturira mukora subscribe mukanda like munakomenta n'ibindi byinshi bitandukanye tubashimira kandi kuri ibyo mwamukomeje kugenda mutwereka ndagira ngo rero twihuse cyane turebe inkuru mu by'ukuri itegerejwe na benshi hano mu gihugu cy'u Rwanda yaba abaturage basanzwe b'iki gihugu cy'u Rwanda ndetse na bamwe mu bayobozi tuba tuvuga ko rero ari inkuru mu by'ukuri iteye amashyushyu cyane ko kuri ubungubu amashyushyu ari yose ku ntebe rero zigera kuri enye ngira ngo murazibona izi ntebe zikaba zitegerejwemo abantu bane z'abari ministri muri Minispoke hakaza ni ministri wa Minispoke hakaza umunyamabanga wa leta muri Minifra hakaza umunyamabanga wa leta muri Minaroke ndetse n'umunyamabanga uhoraho muri Mijeprof ni intebe nye rero zitegerejwemo abantu benshi akaba rero ari intebe nye zitegerejwe kwicarwamo n'ubundi n'abantu bane ariko nanone zikaba benshi bafite amashyushyu benshi bategereje kumenya ese ninde mu by'ukuri uzicara muri zino ntebe yaba abaturage basanzwe tutegereje turi benshi ndetse n'abayobozi yaba abari muri guverinoma y'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'abandi bafite amashyushyu bakuyobora mu ntebe zigera kuri enye hano mu gihugu cy'u Rwanda ndagira ngo twihuse ku buryo burambuye turebe byinshi bitandukanye kuri iyi nkuru ariko kandi nibutsa kuyira Rwanda Update nimutarakora subscribe wareba aho byanditse aho hasi mu magambo atukura ukakana mu rwego rwo kugira ngo gikomeze ubane natwe mu makuru atandukanye tuba tugenda tubagezaho buri munsi haba muri politiki muri showbiz ubumenyi imyidagaduro n'andi makuru menshi menshi aba atandukanye twibuze rero ku buryo burambuye mu gihe ukanda subscribe natwe ku buryo burambuye reka tube tukugezaho ino nkuru yacu gatanu kuri gatanu nk'ibisanzwe ni mu gihe cy'amezi make cyane ashize hari bamwe mu bayobozi muri guverinoma bagiye bahabwa indi myanya ndetse magingo ya ngaya bakaba batari abasimbura ndetse iyi myanya igera kuri ne ni ya yindi itajya ipiganirwa yewe nta n'ibizamini abayishyirwamo babanza gukora umwanzuro rero wa nyuma uyifatwa na nyakubahwa perezida w'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame ni nawe nyirubwite rero utanga umwanzuro wo kugira ngo abayobozi bagera kuri bane bashyirwe muri iyi myanya nk'uko rero twe tumaje kuyobwira umwanzuro wa nyuma utangwa na perezida nyirubwite yabigiyeho inama na minisitiri w'intebe ndetse bigatangazwa kenshi na kenshi mu buryo buba busa n'ubutunguranye kuri ubu ngubu rero amaso ahanzwe ku kumenya bene mugisha bazahabwa icyizere n'umukuru w'igihugu maze bakicazwa muri zino ntebe zigera kuri enye kuba rero hari imyanya ine yose muri guverinoma itegerejwe gushyirwamo abayobozi bashya hanze ahangaha amatsiko ni yose yaba ku baturage basanzwe cyane cyane bamwe baba bakurikiranira hafi ibya politiki yo mu gihugu byagera rero ku bayobozi ba leta ndetse n'abandi biyumvamo ubushobozi bwo kuba baba bakwitwara neza ndetse bakaba bagira amahirwe yo kwicara muri izi ntebe bo amatsiko akaba menshi kurushaho buri gihe rero iyo hategerejwe impinduka muri guverinoma buri wese ushoboye abategerejanye amatsiko menshi kumva ko izina rye ryaba riri mu bo umukuru w'igihugu yaba yaragiriye icyizere maze akaba yakicazwa muri umwe muri ra myanya igera kuri imwe bamwe rero muri aba ngaba ugasanga baba basanzwe mu myanya ya leta ariko nanone haba hashobora no kuba haza abandi bashyashya kandi babona amanota meza bari basanzwe batari mu myanya ya leta itandukanye bityo rero bakaba bazamurwa mu ntera cyangwa se ukaba wava no ku ruhande ukaza ugahita wicazwa muri none be muri umwe mu myanya y'izi ntebe murimo kubona hano imbere yanyu abandi rero ugasanga ari bamwe baba bamaze igihe kinini ku ntebe ni mu bihe nk'ibi ngibi usanga kandi barwaye ibicuro bikeka ko baba bari buhabwe amahirwe maze bakicazwa muri zino ntebe bagahabwamo akazi hari n'abandi kandi baba batarigeze bakora muri leta ariko nanone bakaba biyumvamo inyota yo gukorera mu gihugu ndetse mu myanya y'ubuyobozi nk'iriya ifite icyubahiro gikomeye cyane nabo ugasanga ari benshi hanze ahangaha baba bategereje ko bakumva izina ryabo rihamagarwa n'umukuru w'igihugu maze bakicazwa muri ziriya ntebe
kubemera rero cyangwa se kubayobotse amadini yama kubemera rero ndetse babarayobotse amadini y'abanyamwuka bo bibari ibindi bindi buri mu bihe nk'ibi ngibi babategereje ko umukuru w'igihugu atangaza abicara muri ziranebe abo pasteri rero yahanuriye ko bazabona akazi keza bakaba ba ministri umunyamabanga wa leta cyangwa se umunyamabanga uhoraho muri ministri runaka aho rero bibara akarusho cyane ko ubusanga bagenda baririmba indirimbo n'amakorasi menshi cyane indirimbo zitandukanye zirimo yarabitubwiye yari yarabivuze iyo rero bitabaye kuri iyi nshuro bitabaza izivuga ngo bitinde bitebuke cyangwa se za zindi za ntibeshya n'izindi nyinshi zitandukanye niziba rero ziva mu kanwa kabo ubusanga akenshi na kenshi igihe bagiye gusenga igihe bari iwabo arizo ndirimbo bahoza mu kanwa kabo ubu niko bimeze rero kuko hari imyanya ine ikeneye abayobozi muri guverinoma y'igihugu cy'u Rwanda abantu rero bakaba batekereza kuri aka kazi bo ku bungo bw'icyo twakubwira nuko ari benshi cyane baba bategereje ko izina ryabo rihamagarwa yaba abakeneye kujya gukora mu gihugu muri iyi myanya yo hejuru cyangwa se kuryoherwa n'icyubahiro itanga ndetse n'ibijyanye na kano kazi baba bagiye gukora hari benshi rero mu babiyumvamo koko bashobora guhabwa ino myanya bahita batangira kubara uburyo ndetse bakagenda bareba byinshi bitandukanye ndetse n'inyungu zitandukanye ifite icyicaro nk'ikingiki ndetse n'icyubahiro ibintu bitandukanye rero ugenerwa ndetse binagenerwa abanyepolitike bari mu cyiciro cya D mu bijyanye n'amikorero ku butabazi icyiciro cya D kibarizwamo ba minisitiri abanyamabanga ba leta abandi bagize abanyamabanga ba leta abandi bagize guverinoma umuyobozi w'umujyi wa Kigali ndetse na ba guverineri aba bose bakaba bari mu cyiciro cya D ndetse rero benshi mu biyumvamo ko bajya muri iyi myanya baba batangiye kugenda batekereza ku bintu nkenerwa bitandukanye bagiye kujya bahabwa abaminisitiri n'abandi bagize guverinoma bakaba bashobora gushyirwaho na perezida wa Repubulika bakaba bagenerwa buri wese umushahara mbumbe w'umurimo ku kwezi ungana na miliyoni 2,534 ndetse n'amafaranga y'igihugu cy'u Rwanda 861 ndetse ugasanga ubu ngubu hari abatangiye kuyatera imirwi bagenda bavuga bati aya mafaranga Imana ibimfashijemo nshobora kuzicara muri uyu mwanya akaba ari njyewe uyahabwa si ibyo gusa bahabwa ndetse bagenda bahabwa n'ibindi byinshi tugiye kuba tugenda tugarukamo kuri ubu ngubu rero ibiciro byabaye byinshi mu biganza byabo bakeka ko ari bo bagiye gutangira kugenda bahabwa aya mafaranga bagenerwa kandi amafaranga y'icumbi angana n'ibihumbi 500 y'igihugu cy'u Rwanda buri kwezi bakabahereza amafaranga yo kwakira abashyitsi agera mu 300,000 y'igihugu cy'u Rwanda hakaza itumanaho ryo mu biro angana n'100,000 ndetse bagenerwa kandi internet ngendanwa 40,000 bya buri kwezi hakaza itumanaho rya telefone rigendanwa 150,000 ndetse n'amafaranga yo kugura ibikoresho byo mu nzu angana na 5,000,000 yo agatangwa rimwe mu buzima akera ho rero ho byara akarusho kuko babaherezaga n'imodoka zikunzwe hano mu gihugu cy'u Rwanda bakunze kuvuga ko ari inyakibahero izi imodoka za VWT ariko ubu ngubu siko bikimeze kuko ahubwo bahabwa inguzanyo yo kugura ino modoka bakazagenda bayishyura buhoro buhoro ngira ngo rero murumva amatsiko ni menshi cyane mu nkuru zacu ziri imbere mu rwego rwo kudatwara iminota myinshi turaza kugaruka tugenda tukubwira ese ninde muyobozi uzajya muri Minispoc muri Minaroc Minifra ndetse na Mijo Profi turaza tukugezaho urutonde rw'abantu bikekwa ko hashobora kuvamo abantu bane bazicara muri imyanya tugenda tunareba n'ibindi bitandukanye ku bijyanye n'ino nkuru yacu mukomeze mugire byiza rero Rwanda updating ibisanzwe udereza ibitekerezo bya bitandukanye ari na kukanda like subscribe ngiye nagaruka mu kanya gatoya dukomezanya n'izindi nkuru zitandukanye ndetse n'inkuru turaza kwigarukaho nanone ku buryo bwimbitse.